Yes, tubaye ikaze rero mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV. Ubwo rero gahunda zatangiye kuva mu gitondo ariko tukaba tugeze ku isaha y'isaa 7 n'iminota 2:03 z'uyu wa kabiri rero tukaba turi ku itariki 17 zishyira 18 kubera ko n'ubundi uyu munsi wamaze kuba uyu munsi watangiye seje warangiye. Siko bimeze. Uyu munsi watangiye warangiye kabisa. Kuri gusekaza. Uyu munsi watangiye warangiye. Ubwo rero zibaye 16. Ugahora ni minsi 17 ugahora 13 kugira ngo gahunda zitangire zigende cyakoze kimana irinda mu abantu kandi hari umuntu uje wanditse ngo urabona ko ukwezi kwa mbere kwitwa January mu cyongereza none hari ukuntu bahina akandika ngo ni January's nuvuga ngo ni ukwezi nyine kwibibazo Wallis nyine ngo ni ukwezi kwibibazo byashoboka urumva akavuga ati abazungu baraduhengetse nyine batuzanira ibyo iminsi mikuru n'iki n'iki warangiye ariko buri munsi mukuru ari ukwiye kubaho n'ubuhera ejo hari komedi nabonye bavuga ngo babajije umuntu ngo ari noheri n'ubunani habanza iki arasubiza ati habanza amafaranga baza bati ari siripurize na miritipurize bitandukanira he ati siripurize ni ikintu ukorera umuntu wamutunguye ati noneho miritipurize ati ni uburyo umuntu mukorera ikintu wamuteguje miritipurize nk'iriya icometse umwe aravuga ati iyo ngiyo rwose ni igihe ubimubwiye wamuteguje ukamubwira uti ubundi siripurize wamutunga ikitegereje ni uko ariko ibyo navuze n'ibishaje umuntu yashyizemo roji undi baramubaza bati ese abanza babajije bati ari biryo no kunywa inzoga ukunda iki yamajije ibintu bitatu akunda avuga ati hari ukurya ati no kunywa byeri sinzi ikindi kintu yavuze cyo ntabwo nakivuga ntabwo kimenyerewe mu Rwanda ariko kirakorwa urumva ni iki ni iki baramubwira ati baramubwira bati noneho hitamo bibiri muri ibyo bitatu noneho tujye tumenya nini top 2 y'ibintu ukunda aravuga ati hatereka mfate kurya no kunywa inzoga za byeri baramubwira ati noneho muri bibiri bisigaye hitamo kimwe taramara avuga ati se ndeke kurya n'indya ndakenera kunywa ati ninkora kimwe ndaza gukenera iki aravuga ati rogereka mbereke n'abagoye ati mureke ngenywa nge namenywa abahisemo kimwe yahati reka mbikorere icyarimwe reka ngewe ndye nywa byose ndabikorera icyarimwe nta kintu na kimwe kiribuze gusiga ikintu hari undi mutaramu none babajije mu bintu bya hari ahantu nakoraga tujya guha interiviyu abaturage tubabaza ko biteguye cogamo uzi ko uriya mutaramu yabikoze yambwiye ati ngewe nabikoze nyine numva nasubije nabahaye barabona ati se ko tugiye kwakira abashyitsi n'iki n'iki ati muritegura kubakira gute tipe aravuga ati ngewe nsanzwe n'umuhanzi nuko nabuze ahantu nsohorera indirimbo ati ariko tuzabaha amabiti tutayegoma aranakubwira off camera aramubwira ati ngiye nayo nabaha twigeze twahuriye hari umuntu uzi mu Biryogo ntiyakora arambwira ati ngiye nari nzi ko nabashumije byose rwose nakoze agashyi birangiye ngo bazabaha amabiti ngo n'imiziki ngo n'imiziki myinshi cyane ngo ndayifite ngo nayiteguye yase wowe uzahurira he nabo ubwo rero ni gutyo gahunda ziba zifasha ngo abantu bo muri kubarira iminsi ikuntu cyasigaye 13 ubwo kugira ngo ukwezi gushire cyangwa asigaye iminsi 13 yikize yo kugira ngo 13 gusa yo kugira ngo umunsi we byihorere 13 yo kugira ngo umunsi w'intwari cyane 13 nko kuri urumva muri strike league asigaye iminsi 13 reka nkwereke intwari yawe umunsi wewe wari ushaka kumengekera reka nkwihorere nko muri nk'abantu baba muri cycling nko mu magare hano mu Rwanda turabizi ko asigaye iminsi 12 kugira ngo hakinwe Heroes Cup cycling Heroes Cup ushanwa ry'intwari zabiri Kigali urumva burya ngo ejo irankuru twarabivuze Fegosira batungura kubera ko ni Iran invitation yo bahaye imikipe none imwe mu makipe niba barayisharinze nabi kagwa ku bantu mbanyigwe ariko bamaze kuyikonfirma nyine ko byari twabwiye ejo ko hazaba Heroes Cup izabiri Kigali iyi nzira ni yayindi nta cyahindutse hanyuma rero abagabo basiga iminsi 12 kugira ngo asiga iminsi 32 n'amasaha 13
ubu yamaze kuba nka 11 kugira ngo turi Rwanda itangire. Ya turi Rwanda itangire. Turi Rwanda izabikinwa n'abakinnyi kuri starting line stage ya mbere abakinnyi 100 bazaba hari. Muri abo bakinnyi 100 99 bazaba ari nta n'umuntu uzabasha ubitayo cyane. Ahubwo kuri uwo munsi abantu bazaba bashaka kureba Chris Froome. Wenyine. Hanyuma se gye nabazaga iyo minsi 13. 13 se kugira 30 zigere. Nubwo hari gihe biba mbere. Ariko batangiye kubara iby'andi mezi. Nko mu minsi mikuru ku itariki 23 rwose. Itariki 23 rwose abantu bari bameze neza cyane ku 26. So ubwo rero kwatubwira ko amaze kuhagera turi kumwe na Ji ya Sane mu gakombe. Ivugura amafaranga. Urumva none wabonye indi yawe. De nanjye yangira hari. Ya indi ya pome nge nanyweje nge ni pome rwose ntaje nkamera neza ari umuntu dukurikiye ubu yivuga buri segonda wazamushyira ariko wayimushyiriye se aje kwimushyira tuvuye mu kiganiro nimba nitike zayimushyira birasa bitike se eh birasa bitike cyane ngo se nangaye ruvanga ahantu hari ushyize ari muri Kigali se nyabugogo ari muri Kigali se bese ngiye kukubwira aya mafaranga ajya aho hantu urahita ugabanya uhita ubona aho hantu hari urare ndabwira Ji za sana zavamo Ji ya sana amafaranga 200 gusa sibyo kuri mililitiro 250 gram amafaranga 200 ruvanga kugira ngo uyimushyire ahantu ari unagaruke ni Ji za sana z'ibihumbi wembwira umubare 600 wundi arukumbwira umubare wa Ji za sana Unde cum gurmara Ji za sana ha kuibgira ma faran. Ni vitrat ma gana taratu ni zinga. Ni jimeu tatu neshatu. Tatu neshatu. Eh. Ugi charu tusuko na mugurira ikarito. Sibyo adi rumo tunga. Ikarito. Makunya na tun. Ahera. Nuberi makunya na tun. Tralenga. Ni makunya na tun. Makunya na tun. Nuberi makunya na tun. Makunya na tun. Makunya na tun ni kuri desa desa ni humi bine magani nani. Mhm. Na mugurira ikarito ngaishira kuri kuri. Ya senyis. Kuri ya senyiso. Eh. Bikagabanya ariko cyaba kiza nuko nanjye nkabimushyira tureba na visave niki niki kugira ngo habe niki niki ariko zamushyira 6,300 ngahe 300 ariko mu mpera z'uku kwezi cyangwa ntangiro zako nzamushyira ariko n'ese mu mpera zo za kintu kimwe rwo nuwamushyira oya birago ese nago eh kuri ya system ese aziko ko wamushyira akuwa kigaba mu mpera za kintu kimwe ngiye rwose ndabona 6,300 nyiva mu kigano nkatanerekera yego ahubwo ku gatatu reka numva ari kubona ku gatatu nazimushyira ngiye kandi ngiye ngiye kuva ku gatatu nariziritse ku gatatu ngiye kuva ku gatatu ndaba nibereye mu majyepfo ku gatatu mu majyepfo kibazo ku gatatu ku kimwe ra championa ku kimwe mu majyepfo ku kimwe ra championa rizakina reka nzamushyire reka nzamushyira amatariki yegereje noho kugira nzagaruke nsubize aho nakuye ariko uzi ko ufite ibyumweru bitandatu Habwo dore kuno gondo zifashe. Kimwe kirimo Rayo na kirimo Rayo na Musanze. Igikurikira nzamushyira ikarita ya Jia sana direct. Nzagwerekeze se? Ntacyo. 3,300 se. 3,300 ariko se menshi umuntu yanagwerekeze. Uzaze tugende. 6,600 ubwo ngubwo nge namaze kuyapanga ubwo ako se ubwo numva zamushyira Jia sana nge singi gicyo mushyira. Ndamushyira amandazi sinambwiye ngo nibyo biryo. Biryo cyane. So ubwo rero Jia sana amafaranga 200 muzigure hariho hose bashaka kurangura rero nimero ngira kuri screen mukande 0783598883. Mirangura rero ngeze neza cyane. Ubwo rero gahunda zigende cyane. 0783214 ziri haya rwose. Cyane zamaze kugeraho. Ubwo rero ukamenya ko ari 200 mu bwoko butatu. Kugira na kategori ya nyuma. Ubwo ya kane ishya yaje ubafata izi ngizi eshatu. Za zindi eshatu zirimo umwembe, pome na n'icunga. Dushyiramo strawberry. Muri Gorilla Games gahunda yabo ya Bet Builder Serije iba muri iyi minsi iri gutanga ubwatsi kuko n'amezi amafaranga arimo ararira. Amafaranga ari kuboneka cyane. Ariko nanjye ndimo no kugenda nyabona kabisa. Ndaza kukubwira ukuntu bimeze. Bimeze neza se turajya aha. Beti ye Gorilla. Turajya kureba wa Muhajjat. Gorilla akora Muhajjat. Noneho kuri indazi irya baguruka. Ejo nahuye n'abandi bakorana. Umukunda se? Kwa gatatu yavuye muri salo. Cyagiye namukwangishaga atarajya salo. Yarajya muri salo. Eh. Yabaruzi ukuntu aho biri kubera. Ubwo rero ufata amafaranga 200 ukashyira kuri konti yawe ya Gorilla Games cyangwa se kuri konti usanzwe gukoreshaho ubettinga hanyuma ukavuga ufata amafaranga 200 ukavuga ati niba Paris Saint-Germain igiye gukina na Rennes ukavuga uti PSG iratsindwa imatch ati kandi Rennes iratsinda difference y'igitego kimwe ubwo zibaye usiyo ebyiri hanyuma ukavuga uti wenda muri imatch wenda Messi ntari bubanze bikabaye usiyo ya gatatu gutyo ukagenda uzamura kugira ngo bize kuzamura odi yawe hanyuma hari na gahunda ya jackpot
aho ushora baguha ipari yego urumva iriho ama equipe baguhaye matches zawo yego then after ugahitamo ugahitamo rezilito izo rezilito zibaye baguha miliyoni ziri akiba muri weekend ibagora kwa gatatu iyo weekend jackpot iyo ziriye bibari ivyo miliyoni 7 bito bigaragaza akiri ya game wazaye kintu namafaranga 500 harya ari tukaza ku bitaro jackpot kuri premier league ejo ndiragaruka narari giragaruka kandi Real izaba yasotse ugiye kwa Premier League baduhaye Atletico baduhaye Man United Arsenal twabije baduhaye Man United Arsenal gatuzakore jackpot muri weekend ariko badushyiraho match ya Man United Arsenal twabije wari nk'umuntu tuvuze ngo turiye ziringo akavuga ati nta n'uwo mwagaruka gukora twagaruka mu gitondo twagaruka twahara ubuki ubwo zibara gutareka kugaruka gusa ebantu sho wahita ubona impindu ibintu kandi tuzibona direct ubwo rero niho watanga ujye kubona Serge Sisa tiwaje hano ya tatuaje nzagushyira hano ya ndi hano ira ariko namaze no kubukinga ngewe byafi kwishyiraho rwose nkashyiraho ifoto ya mama Kerema hano nahe nese umukiza gatatuaje hano kuko amunyezamu wa Man City Edson Marais guri cyane hakaba umukaro kosa mama Kerema hano ngewe rwose agomba guhita ageraho mundi kazaye bamwe ibintu bikagira neza cyane ubwo rero tubabwire ko tugiye kuba tuganira mu buryo butandukanye turaganira ku makuru hano mu Rwanda igihari nuko amakipe yose amaze kwandikirwa bayabwira ko agomba gutanga 100,000 iri tayari yaba icyiciro cya mbere cy'abagore n'abadoko ibyiciro byombi abagore n'abagabo amakipe ari tayari kwitabira igikombe cy'amahoro akagomba kuba yiyandikisha kwiyandikisha n'100,000 ubwo hari amakipe uzajya kumva ngo byabuze ahita agira urwitwazo hari nk'amakipe atari cyane mu cyiciro cya kabiri ajya avuga ati nkubwira se AS Muhanga ubu nta jana iriho ntabwo izajya none se kuko ari iwanyu ntabwo ijyamo ndabizi ariko muri kwiyandikisha muri Ferwafa AS Muhanga ijyamo iri mu cyane gahunda ya makema kibamo no mwana AS Muhanga ntabwo bajya badiringa umwanzuro wafashe AS Muhanga ntabwo ijyamo cyiciro mu kikombe cy'amahoro itari mu gicuro kimwe kisa amafaranga ntabwo ijyamo itari mu cyiciro cya mbere ntabwo igipfa kujyamo ubwo rero nkabwira ko ikipe ya Musanze yamaze kumanura intwari eshatu banatangiye banakoze imyitozo none rusange banakinnye match mikari bakinnye na Marine hanyuma muri Rayon Sports tuzoganira kuri amazina hari uwo bita ngo ni Nicolas Ashade Ayomide umunyanigeriya w'umudeteri n'undi witwa Tuyisenge Yasser Arafat Murundi na Bakaki Shafik umudefensori urimo nagiye kuvuga nayo mbona ni Makaki Rayon Sports rero iri mu kibazo gikomeye cyane cyo gushaka rutahizamu twamaze kumenya amakuru y'uwitwa Jarik Makusu gahunda y'uko yagenze cyatumye itinda naho bigeze ubu ngubu turabifite hano hanyuma rero na gahunda y'umukino wayo na Rayon Sports na Musanze bamaze kwimurwa dore Makusu nguwo turaza kumugarukaho none tubabwire ibye ari muri cyane by the way ejo bundi match bakinnye na Uganda yagiye masimbuye hanyuma umukino wa Musanze na Rayon wimuwe ese byatewe n'iki hanyuma tuze kujya mu gikombe cy'amahoro aho amakipe asabwa kwiyandikisha ariko kwiyandikisha si kugenda bwerere ufite idorari ijana hanyuma shampiyona ya Tanzania ejo barakinaga Simba ntiraza iragiye kuryoshya hari Dubai ariko iragaruka mu gihe cyo azamuye yatinyagiraga Tanzania Prisons ikipe ya Yanga nayo Fisto Mayele wawe akomeje gucucundura hanyuma cyane rero ejo barakinaga ni munsi baratera hanyuma muri Maroc Mangwende aramanuka mu kibuga ashaka gukomentera umwanya wa mbere kubera ko urabizi ko ikipe ya Fusiraba bari kunganya minota ubu ngubu hanyuma Wydad yo yamaze gutakara ni mu defanseri usigaye hanze turaza n'ugoroka ko aba defanseri dufite bakomeye bose n'amakipe bafite dufite asigaye hanze bari hanze ni ngwabije na Mangwere nuvuga ngo Mangwere niwe nimero ya mbere dufite mu defanseri w'umuprofesiyonel kuko Emery Bayisenge nta kipe afite Manzi nta kipe afite Mutsinzi Ange abo bana neza rwa tubyewe nawe simbi bari ko yifite ko ntazakina ubwo ntazakina neza nibonye ayimemera yikorera iki nyine ntazakina oya ntazakina nawo mufite ako dufite mu defanseri bantu ufite ikipe Faust Usengimana Faust se kuki Faust atajya mu hundo bukizere ngo akine umupira ahubwo tujye kujya tugura ku champion ya Iran niba ari ibyo Iraq hanyuma muri cyane ngiye rwose Ferwafa utekereza cyane ku mukinyi twa Faust Faust atuye mu gikombe cyiza muri Espanye jo habaye match imwe ituma rero basoza umunsi wabo wa 17 hanyuma muri NBA nabo bateraga yitwa Memphis Grizzlies iri kumwe na Phoenix Suns Los Angeles Lakers iri kumwe na Houston Rockets hanyuma rero reka twivuge ubutumwa bwa Intracoffees Intracoffees rero ni ikirungo cy'inkoko gikorwa n'uruganda Super Fresh hanyuma rero tuze no kuvuga ubutumwa bwa Sofa Light Business hano tuzagura ibikoresho tugiye gukora ubukwe nimugoroba nujye gukora ubukwe tuzagura muri Sofa Light nujye gukora ubukwe nge nzaguherekeza ntugire ikibazo none si kubipinga niyo Sofa Light ngiye kuko namaze kuguramo uzagura ibindi uzabukora byarashaje rero kandi bitabipfa gusaza sibyo muri Sofa Light uzabara byanduje neza wabona umwanya kereka uzabahamagara bazasiga kaveri reka twiyumvire Intracoffees ndetse na Sofa Light ni umunota umwe rwose rero tugahita tugaruka tugenda tuganira noneho inkuru nyuma yindi kabisa ariko dusuhuza abantu baduba badukurikiye hirya no hino ku isi cyane cyane abantu bari i Rubavu abantu bari i Rubavu
ngo uzimpamvu abaruba vuka twasuze cyane tubwire ngo uwa kabiri mwiza cyane harabura iminsi 13 mu kwezi kurangira reka twimitira Confit la Sofarait Super Flesh bakuzaniye ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Sofalite Business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyamahoteli na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Sofalite Business iragwere ku busirimu bukwiye wawe baraguhurugira ubaje mu rubaho butagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguheshishema mu bandi Sofalite Business ni kukinamba kukarompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofalite Business World of Furniture Yes, gure rero nyuma yo kumva ubutumwa bwa Intracofit ndetse na Sofalite reka twagarutse rero tugiye kuganira ku makuru y'imikino y'ingingo twababwiye cyo gina tuzirambura imwe nyuma yindi reka tugiye here ku kipe ya Musanze. Mukanya yisoje imyitozo ariko ni imyitozo basoje yakozwe n'abakinnyi no bari official ari abakinnyi ba Musanze n'abakinnyi batatu tumaze kubabwira mukanya bamaze ko rero bagera mu kipe ya Musanze rero ziko match bagomba gutangiraho ni match ku cyumweru bagomba gukina na Rayon Sport kuri stade ya Muhanga hari mu karere ka Muhanga ni ikipe rero yamaze kugira gute kwinjiza abakinnyi batatu Je ni bari ikipe nabonye itagiye yibeshya ku bakinnyi Musanze Musanze homba isigaye homba gato abanyamahanga nibo ndi kuvuga ni bari ikipe nabonye itagiye yibeshya ku bakinnyi abanyamahanga ni ikipe yitwa Musanze Musanze rebe igihe imaze abakinnyi abanyamahanga n'abakinnyi bakuru cyangwa se umukinnyi wenegeze kwibeshyaho nabwo wari umaze muri shampiyona ariko ni nuno mu jene nyinkindi Saleh yariko Saleh yarazo umupira kiragihe ahubwo habayeho ko yaje kugira cyo bita hit management hari ukuntu ushora nko kwamamara we nka bakarera nk'ukuriya none wabona utwo dufaranga tukagusaza nyine ntubashe no gukora akazi nicyo cyabayeho rero kuri Sare ibintu bikaze ariko mva ngubwire cyane ndi kuva kuri Musanze Musanze ni ikipe itagigira abakinnyi bayo ntigipfa kubeshya kugira ngo yibeshye biba bibi cyane cyane mu cyumba nyamahanga uyu munsi rero bazindukiye myitozo kandi ikindi kintu nkundira Musanze nubwo yagura umukinnyi w'umunyamahanga utizewe munsi Musanze yambeshye rwose ubu bita Jean Ingwe ku ishusho yakoresheje telefone iri telefone se na telefone bya biri gutitira yasetinze nabi se bya tap rwose Musanze abaye ibindi bintu ubwo rero Musanze nyine abaye nakabeho kenshi bakaba kana mu bakabitoje se mu bihu byanashoboka ushobora gusanga bitoje mu bihu nyamara ko Musanze aba ni kivuga Nyamara byashoboka. Ushobora kuba bitoje rwose mu rukerera. Ushobora gusanga rwose Jean Ingwe utamufunganya. Urumva? Ubwo rero basinyishije abakinnyi batatu mpuzamahanga birumvikana. Hari umudefanseri Bakaki Shafik wakinaga hari iwabo muri Gaddafi FC mu gihugu cya Uganda. Hakaza Nicolas Ashade Ayomide n'umunyanije ariko ushobora gukina hagati nk'umu playmaker cyangwa ushobora gukina ku icumi ariko akaba yanakina mu ruhande. Urumva? Hakazi uwitwa Tuyisenge Serafat from Burundi nta muntu ugipfa kuza mu Rwanda urumva we ni umuwinga ushobora no gukina kuri attack nta muntu upfa kuza mu Rwanda ngo bipfe kwanga ibira bigoye cyane ariko ikipe ya Musanze nubwo bakoreye ukuntu Musanze ifite na gahunda Musanze irimo irongeramo n'abakinnyi urukumva kandi ubona nta n'ikibazo ifite cy'abakinnyi hari cyose Musanze cy'abakinnyi ifite wapi ibaze ugiye imongera mu bakinnyi kandi nta n'ikibazo ifite cy'abakinnyi Musanze ya ni ukongera ingufu urumva bari twa bantari bi bameze neza ba gadi mwizamu ubwo rero nabo bakinnyi batatu bamaze kuba binaga mu kipe akuzi ko buri kipe Musanze ikintu yikundiye kuri buri mwanya bari abakinnyi babiri kuri buri mwanya ba Musanze haba hari abakinnyi babiri cyane kabiri ni babiri kuko nyandwi iyo byanze hajya mu bed hajya mu bed ariko iyo vura byanze hajya mu kipe nyakageze umva
mwita dusabe Jean-Claude Nyakageze umpira amaguru gira ibyawo kabisa go rero ni yo musanze kabisa bamara bavuga ati turi kwitegura leyo ati ntizaducikira muhanga macho bamaze no kuyimura bitanga avantage kuri leyo kugira ngo ikomeze amasama 24 niza yakoreshe ihiga higa ngirebe turaza kubigarukaho turebe ja leyo ariko ari cyavamo ubwo rero ni gutyo iyi espoir zakira na musanze musanze ubona forme irimo rukumva cyane kanaba n'uburyo ibintu byayo biteguye kare nidi ya musanze ni smart muri iminsi gusa musanze nayo gutsindira muhanga sha si ibintu byayo pe bikunda ubundi musanze igura iri ku kibuga cyayo ariko no urana ko ni nyamirambo yemeze kwamenyera cyane yari maze kwagira mu rugo ubwo rero ni gutyo byifasha ariya imusanze niyo nkuru iriyo yabakinyi batatu bamaze kwinjira uvuga ngo baje muri test direct bakina match ya Marine bahita bavuga bati muze no myitozo dukina madeka niki turebe niba mu kuri tayari baravuga ati rero musinye mukomeze mwirire akaba ari match ya Marine na Musanze abarundi match ya Marine na Musanze bavuga ko bakinye neza arabakinyi beza kabisa hanyuma reka tuve kuri iyo kipe ya Musanze tujye muri Rayon Sports Rayon Sports rero nayo ni ikipe izakina na Musanze kuko ni amakipe yombi azakina ni match itegerejwe kubera ko ni Musanze yatsinze Rayon hano bavuga ati se ni Musanze iri bukomerezo cyangwa ni Rayon iri buzi ikavuga ati n'ubundi jyewe warancuze nsinziriye urankubita ivuga ati reka nze none ngiye nkwi yatsinzwe kubera wenda ikosa rya Samuel ikarita y'umutuku yahawe hakiri kare ariko ikipe iragendera twera twugeze ku minota 80 akagozi karaci reka turebe ko byibuze zikosora ikagira ikintu yakora kuri stade y'Muhanga cyane ko ni ikipe ya Rayon Sports yakeneyemo yashyizemo umukinnyi umwe mu gihe yaba ari muri forme azaba yarakenewe nimba ko azaba ari muri forme Ruvumbura no umukinnyi warakeneye ikipe Rayon Sports kuko abataka bose b'ikipe ya Rayon Sports bose bakeneye umuntu ahubwo impungenge zihari turaza kuyijyaho Rayon ni byiri gusinyisha abakinnyi ariko reka zijyane kuri Rayon tayari ubwo Jeffrey Ntayane kuri Rayon azijyane kuri Makusu rwose kuko niyo tujye kuganira iri gusinyisha abakinnyi ariko natujyane kuri Jarik Makusu Rayon atujyane kwa Go uyu Gohu Gerard Gohu utukiri kuri babakinnyi ba ni nkuri sohotse mu kanya uyu barabizi ko ari rutayizamu wa w'amavubi amavubi national abakinnyi b'amavubi bose bazadukije cyo batagira mu ekipe uziko tuburuka ziko Gerard Gohu cyo gukira ni ikipe y'igihugu yabakira umukinnyi wa FC October muri Kazakhstan kora kontra yasinye y'umwaka umwe yarangiye barambwira bati rero reka tugushimire ntago tugakora uyu rutayizamu wahabwe ni igihugu nta kipe afite magingo ya ahubwo se rero yakigaragaje kareka ntago ngwere yabona imuhaye ahubwo ngo azajya muri APR aswa muganga kandi APR yaryata uyu ngo yabica ngo yabona kane kane kabiri na mudefanseri muri kane kane kabiri na wacu ubwo rero umuhungu wacu Gerard Gohu aje asanga bamwe badafite ama equipe uramubona uburyo yirambura nk'ifarashi yewe Kazakhstan avuga ati rero tubyaranyabo yaramaze gukina imikino 24 ako nubwo nyungu yango ngiye ntabwo nemera ibitego 8 na assist 3 nubwo nyungu yango ngiye ntabwo nemera abakinnyi bakuru ntabwo ngiye umuntu wowe urango umukinnyi w'umuzamanga w'umunyarwanda ako umukinnyi w'umuzamanga w'umunyarwanda yatsinze igitego kuri match amikare uko atatsinze urumpopo nta kipe afite ubwo reka twigire kuri Rayon tujye kuwitwa Jean-Luc Makusu Mundele uyu mukinnyi nyungu afite imyaka ingahe 30 ndumva ari 30 ni 5 aka ari wakina ikipe y'igihugu nari uyu harya bareba ikipe y'igihugu ya cyane cyangwa bareba ikipe y'igihugu nkuru iri ya junior gano mutu tukuzamura bareba byose bareba ikipe y'igihugu tu tokora mbonwe ndo ikipe y'igihugu senior uyu Jean-Luc Makusu Mundele ni we rutayizamu leyo yabyiganiraga akimara gutandukana na Saint Eloi Rupopo yari iwabo Saint Eloi Rupopo rezi kizakina amatsinda ako Saint Eloi Rupopo yaramusezeye cyangwa amasezerano yarangiye barambwiye ati wowe rwose ugiye ntabwo ushoboye nta kindi nta yindi kontra dufite yo kuguha ano niyo Rayon Sports iguze nabwo yabyamunaniye kumugura noneho icyabaye icyatindije transfer iyo yaramushakaga nyine yateye intambwe mbere ariko ikipe akimara gutandukana na Saint Eloi Rupopo ikipe ya Simba isiteramo sibyo Simba imaze guteramo barananiranwa baravuga bati hari abandi bashyize dufite bashobora kuba bo bari basanzwe n'ubundi twari kuzanabagura kuko be ntabwo tuzi ko uri no ku isoko ko twavuga ko uri umukinnyi ne Rupopo izakoresha mu matsinda ubwo Simba baravuga ati se ni gute umuntu amakipe igihe mu matsinda baramuretse kandi natwe tuzajyayo Amplis Champions League twe dukeneye umuntu Rupopo ibona utazayifasha mu matsinda twe tumukeneye
twebwe dukora iki bajya kumeza baravuga ati reka tumwihorere bahita basinyisha abandi uyu mugabo rero muri icyo gihe yavuganaga na Simba ya Rayon Sports nayo yaramuvugishaga nayo yaramuvugishaga umunsi kumwe arababwira ati jewe Jean-Luc Makusu Mundere ati muzajya mumereza $300,000 by'idolari buri kwezi miliyoni 3 atari ko urumva n'amezi 6 ubwo ni miliyoni zingahe 18 ariko kwikubitiro murama miliyoni 9 zo kuba nzengezenga mu mujyi wa Kigali muname n'inzu ako aje kuyobora Rayon Sports abaje gukora nicyo niyo offer bahaye akiri doko igihe Simba kimuvugisha Rwango yaravuga ati rero ni miliyoni 18 sibyo mukazima muri kategori ya Sarere mukayoma miliyoni 6 akose amakuru urumva ubwenge ariko ase mora rimara kuri imitozo muri AS Kigali mora oya mora mu kiwa AS Kigali oya agiprefona hari eh yarahari Efeso bwo izo miliyoni bazaya mu kimwe muri abakiri. Umva se. Ako iri sport yamara na iri shaka. Nge nubwo mba ndi kuvuga ibi ngibi, to turavuga turegira inama. Irege kuri urwana aba ngaba, hari abataka beza mu nyeri champion mu Rwanda, yaguze umwata kumwe muri aba. Urumva? Ako shaza Rayon Sports nazo ziba. Aravuga ati muri amezi miliyoni 18. Muzime ati muzime mu kwezi buri kwezi. Ubwo ni amezi 3 miliyoni 18 buri kwezi 6. Atari ko mu 1990 kwikubitiro none mu ntambwe n'inzu nzajya mbamo hari irimo ibikoresho byose ubwo 1990 nka rekrito cyangwa bizavuga 1990 nyine byose ngo bibiravanze bizavuga 18 oya 18 ziri ukwazo ubwo 9 ne star ya SSRC none nabwo ati njye nsinda igitego na madorari 400 niyo twaba twatsinzwe ibitego 10 ngatsindamo kimwe njye sinca kuri ibyo bya rezilito mugomba kuyampereza hanyuma akayarya leyo nyine kavuga gute igiye titira leyo iri kubivuga wige nyine icyo giye ni offer yatangaga aki ndacyaguha gahunda aki donc na Simba kimushaka kibona ko ari shusho wa makipe abiri witwa Mundere Makusu Jean-Luc baramubwira ati buretse tuzakubwira abagiye muri cyane na DR Congo na match bakinye na Sudan yagiye masimbuye baramwihorera ubwo nibwo batangiye gutangira guhamagara hehe na hehe Simba ejo bundi isinyisha riba rirafunze irambwira ati rero twabonye abandi wowe komeza gahunda zawe uzajya ahandi amakuru rero hari ubungubu mfite nkesha umuntu wanjye uri indani uri kwirwa yirukanka muri byo unakora fundraising gushaka amafaranga yo guha mu ndere anabari mu bashaka amafaranga eh mu baba birukanka avuga ati hamagara na kana kumve tukohereze abafana baba baragowe aravuga ati nge muwe muretse manyine cyane itiyegera ruvumbi iravuga ati si ruvumbi kuriya muntu muziranye ari petit frere wawe n'iki n'iki wagize icyo wadufashije aravuga ati genda bikora ese byemera hanyuma amakuru ni uko bashobora kuba ngubu ashobora kuba yasinye pre contract kuri email ubu ngubu amakuru arimo arakorwa n'uwitwa ruvumbu ndetse n'uwitwa makengo ubu ruvumbu niwe agent cyanze yikunze ruvumbu na makengo amakuru ufite ni uko bashobora kuba amafaranga yamaze kuboneka urumva ndetse akaba yanasinye online akaba azaza muri reyo cyane irangiye bitewe naho ko ngo izagira igeze finale ubwo yaza kubizana finale zaba kuri enye yazaza nka Rusisi cyangwa Rusisi none kibazo urangiye abafana baranshimisha cyane reyo ifitanye ikirego na Pax yawe na Pax yawe reyo ibayireze muri FIFA ko igomba kwishyura Mutara kuva reyo yaregwa niba yarishyuye ibitarishyuye niba yarishyuye itinze nta gisubizo kiraza eh ntabwo yemererwa kongera kugura ukibaza abakinnyi nibagura FIFA itarayemerera kugura bizagenda gute ntabwo Rayon Sports yemerewe kugura ari yes kandi basiba iyo bayikoreza rwo ntabwo yemerewe kugura kirita abandi ntabwo yemerewe kugura Rayon Sports wapi ntabwo yirabona guha hedi kugura abakinnyi kwera icyo kibazo iyo deni yari ifite uramutoza none se ruvumbo se yaje mata nyine nawe ari doubtful urango ikintu utegereje no kumenya na ruvumbo ntabwo ngo yemerewe gukina bambwiye ko ubu aba bakinnyi bashya bose bari muri reyo babiri donc uyu ruvumbo hari n'uyu ngushaka kuza na Makusu ushaka kuza ntabwo bara donc Rayon ntirabona statement go ahead statement yemerera gukina kongera kugura deka ubwo nguzi ikintu Rayon Sports ugomba guhita ikora kano kanya byihuse njye narabivuze kuri hari ingingo Francis cyane agomba gukora uko ashoboye agakora uko ashoboye agatekereza cyane ku mukinnyi twa SM kuko muri phase retour natekereza neza akaba afite mbirizi ameze neza uri kumva akaba afite ndekwe na Paul Werner nawe nawe abo nta kintu ushobora kuba bakinisha Seno agatsinda ibitego bitandatu muri phase retour so ngaho ngo rero kandi ibitego bitandatu ibitego bitanu nezime yatsinze mu ikipe ya Police yabesheje amanota angahe amanota 9
Samaruti chenda. Chenda yuzu. Mitego bitaratu ya vami manuta chumi na abidi. Ya vami manuta chumi na abidi mezu. Kana manuta chumi na abidi uyabonye yimbumbe yukuri chirani. Atatata tumichino ine. Waburimuna habja ama ekipi. Kukwana kuru tumo tolewa na Murugwanda. Kipeza Murugwanda chane chane. Izina zino zikomeye. Achipi rikutsi ni michini tatu. Biragoye ko zari akipe gutsi ni mugihe tatatu iri gukina ine inakuri gukina ibiri ikayitsinda wa gatatu gutsira bikabazo cyase kawunganye so ni gucyo rero gahunda zifashe reka mbabwire nti RBC iragira ko musore nawe nkumi muri iminsi rero isi yose yibasiwe na sida cyane cyane urubyiruko niyo mpamvu rero urwanda rwiyemeje kwifatanya n'isi yose muri gahunda yo kurwanya sida kusanganya amatsiko igira iti urubyiruko tube kwisonga mu guhangana na sida kabisa ubwo rero ubuzima buzira sida ni ishema ryawe kabisa musore nawe nkumi ubutumwa rero rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kabisa hanyuma RBC kandi irabwira ko inzoga siza abato inzoga nagariza abato kubera ko iyo unyweye inzoga uri munsi y'imyaka 18 bigabanya ubushobozi bwo gufata ibyemezo urumva barabwira ko rero nibuganira n'abari munsi y'imyaka 18 babwira uti irindi inzoga hanyuma nibuganira n'abafite ababyeyi cyangwa se abafite abana mushingano ubwo nabarizi n'ababyeyi babwira uti inzoga ntirera hanyuma rero kandi hari n'ubutumwa nabonye buvuga ko hari ibintu bavuga ngo umwanangiro cy'umunda urumva ngo ubutumwa bavuga ngo ikintu ugende ure kuri minisiteri y'ubuzima hari ubutumwa bavuga ngo hari ukuntu ababyeyi cyane cyane bo mu byaro umwana wenda avuka kwa kundi oxygen iba ari nke donc abageze ku isi oxygen wenda yajya mu yamujya mu mubiri wenda akababara bakavuga ngo arwaye icyo munda bakaba mukubise inzoga y'umushari inzoga y'umushari urayizi urwagwa nyine urwagwa inzoga y'umushari ndayizi urwagwa rusanzwe ngo umwana ngo bamusomyeho ngo icyo munda ngo kirete kirangira oya bira ntago bibaho uyo mwana rero arira mujyane kwa muganga hanyuma kandi buganira n'abagurisha inzoga bwo n'abanyiri tubari abanyiri mabari n'amare babwire bati rwose banzu bazimya wigurisha inzoga abato banzu bazimya ibona umuntu ngarabyibushye ugire ngo ni mukuru oya umududa agize ibiyoga abikekagure mu kanya n'ikubita hasi babita gufunga ubu ngubu urugero ushobora kuba wabona kenu kagira ngo kenu afite imyaka 30 ukaba wamuha ibiyoga 2022 20 warangiza aho waho waho umwana ibiyoga bikomeye ukabona urugero urumvisha se gabyita ngo nokuva kugihe ukabona yavuye kugihe ibintu birayoberanye akajya gusindira mu ruhame akarwana byose ubwo ngwe baraguhana bahantu wasindiye mu ruhame bahantu n'abazimu ndetse n'abazimutumye ubwo rero ababyeyi n'abarezi bagomba kureka utuntu duto dusunikira abana kunywa inzoga kuba tumanya inzoga haba mu rugo cyangwa mu tubari kabisa cyangwa kuri butike muturanye ubwo rero kandi ukamenya ko ukamakinga ushobora kuba nta wundi muntu ushobora kumusomyaho urumva hanyuma rero ibintu bikagenda neza cyane kuba aba mbere mu kwibutsa abana ko kunywa inzoga utaruza imyaka bitemewe kandi kizira kikazirizwa gushyira inzoga kuko atanyije 18 ntabwo byemewe uha inzoga abaje kuzigura abatarengeje iyo myaka 18 cyangwa se kuzigurirwa naho baba batumwe cyangwa ari kumwe n'ababyeyi babo cyangwa se ari kumwe n'abantu bakuru ibyo ngibyo ntabwo byemewe kabisa hari amategeko rero hano batagira ngo ni ibintu by'imikino hari itegeko rihana ribuza abantu bose bakuru guha no kugurisha inzoga umwana utarageza imyaka 18 hari kandi iribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa inzoga ibiyobyabwenge inzoga itabi n'ibindi byose byangiza ubuzima hari itegeko rihana abantu basindira mu ruhame kandi tujye kureba n'abantu basindira mu ruhame ni gutyo gahunda zifasha ubwo rero numva ko abantu muri kunywa inzoga rwose mwino minsi mumwe mu rugero kandi niba urengeje imyaka nko mu rugero mwibuke ko hari amategeko ahana abarenze kuri aya mategeko mwibuke yuko muba mugomba guhanwa gutwara so ubwo rero uriya no gutwara wasinze nabyo don't drink and drive nabyo ari agari sawa kumva ikindi urangiye itegeko rya mbere rwose nemera mwaho ngaho guha inzoga umwana mutoya ni ikibazo umwana muto rwose kumuha inzoga erega n'abantu bakuru batabasha inzoga ubwo zibabasha nzi ntabwo babonye bagiye bava ku mirimo cyane bashatse kuzivaho uzanga kubavaho hanyuma rero reka twari dusoreje ku mukino wa Rayon Sports na Musanze uzaba ugomba kuzaba ku cyumweru kuko wavuye ku gatandatu kubera ko ngo stade iriya stade y'iwanyu ngo sinzi gahunda zizahabera za leta gahunda zizaba zirimo ziraberamo za leta z'akarere ka Muhanga ubwo rero reka tujye mu gikombe cy'amahoro mu gikombe cy'amahoro rero kigomba gutangira ku itariki zirindwi z'ukwa kabiri ubwo rero ni nyuma ya cani ni nyuma y'iminsi itatu cani irangiye ubwo rero babwiye amakipe ko agomba kuba tayari agajya guhatana icyo gikombe gifitwe na AS Kigali urayibona hano yari iryoshye ivuga iti dukubise mu kebape ubwo rero akomeye ku amakipe y'icyiciro cya mbere n'icya kabiri mu bagore n'abagabo niyo yemewe ntabwo ba materi bemewe hanyuma kizatangira tariki zirindwi z'ukwa kabiri kwiyandikisha bikagomba kuba bitazarenza tariki 20 tuvuga ngo shampiyona nitangire ejo bundi yagarutse faze ritu nibwo bazafunga no kwiyandikisha mu gikombe cy'amahoro izaba zimaze kwiyandikisha nizo zizajya muri tombora kwiyandikisha n'amafaranga 100,000 ngera kugira isi utazajyamo
nazikubwira nyinshi cyane zo mu kicisho cy'akabiri. Mhm. Ubwo uco gusamagaje atazajyamo. Mhm. Bijyanye na gahunda bifite n'bashaka kuzamuka bari kwishyira amafaranga menshi kugira ngo bazamuke. Mhm. Usho gusanga hagati ya 10 na 12 dollars imwe muri isho kutajyamo. Nako gicumbi simbibona ariko buriya nk'ingoma iwanyu bishobora kuza kubaho. Ah, etwari iwacu ziri tayarize izo. Muhanga yanje nayo ushobora kutajyamo. Mhm. Ni ekipe indi nkuru. Ah, Nyanza ntabwo byashoboka. Nyanza. Nyanza FC. Nyanza nibwo ikizira cyavuga ataho majyanje ndajyaho. So ngaho rero amakipe agomba kuba yigaragaza kabisa mu gikombe cy'amahoro agomba kuba yiteguye kwiyandikisha. Urumva ibintu bikagenda neza cyane. Ariko akomeruka karere ka Ruhango gashinga ikipe byagenze bite? Ngira ngo byari ubukangurambaga. Ese nkuru n'izo? Donc wari umunsi wa siporo mu karere ka Ruhango bari bukwaga. Nese ko president w'ikipe yari bari bamaze no kumwemeza izi yari kuzajyambara bla bla. Ubwo ni n'umushinga batarashyira mu ngiro. Reka tujye muri cyane. Ah, mbere ko tujye muri cyane reka tubanze duce muri Tanzania. Championnat ku munsi w'ejo barakinaga ikipe ya Azam itsinda Tanzania Prison zitego bitatu ku busa ibitego bya Prince Dube Sopo ndetse na Kipre Junior. Hanyuma ku ndi ruhande ikipe ya Yanga nayo yarakinaga ejo yabonye igitego kimwe. Kimwe ni Prince Dube wa Azam muri Zimbabwe. Hanyuma rero Young Africans nayo yatsindaga ikipe ya HF igitego kimwe ku busa cya Fiston Mahere Karara. Dore ngo rwose vuga tinda n'abakubita byinshi. Iyo ngo igihe bazongera kibona. Ngo rero uyu munsi Singida Big Stars irakina na Kagera Sugar iba mwita mudatiri ya Haya Bass uyu ni mushya muri Yanga. Azamu. Hanyuma hakaza Simba ku munsi w'ejo irakina na Mbeya City saa 12. Hanyuma urutonde ko ruhagaze Yanga ni ya mbere 53 mikino 20. Simba ni ya kabiri n'amanota 19 mu gihe Azamu FC ari ya gatatu n'amanota 43 mikino 20. Nuvuga ngo Simba ni itsinda match ya Mbeya City zagira 47. Irabirushwa amanota 7 na Azamu. Ni itsinda irabirusha Azamu amanota atane. Irabirushwa na Yanga ngahe? Ni itsinda imatch iragenda na 7 irabirushwa na Yanga match 2 6. Ubwo rero nibwo gahunda zifasha ara mu gihugu cya Tanzania kabisa. Hanyuma muri Chani tujye muri Chani kabisa hariya mu gihugu cya Algeria. Iyi match ejo yaranyumije. Ejo ikipe y'igihugu ya Mali yabanje igitego. Sibyo? Nimero ya cyari cyanangura ku mutwe wa 10. Angura yabanje igitego. Ba inuze irakishyura, sinayo karakishyura. Aki bakikusanya gutyo. Iki ni kidakijyamo cyangwa? Witwa Vieira, witwa Olero ahita aterekamo igitego, hanyuma Karaba aterekamo ikindi, hanyuma witwa Urera za kongeramo ikindi match birangira. Vieira atsinda igitego cya gatatu, match irangira bagabanya amanota. Hanyuma rero kandi ku munsi w'ejo Cameroon yatsinze Congo Brazza. Ibintu bintu kwibana muri Afrika uzi ukuntu bigora se. Bitatu bitego bitaratu muri match. Bitaratu muri match. Ni match yihutaga ariko kinabonye muri icani abakinnyi bari kuvunana cyane. Harimo imatch igikwitu nyinshi cyane. Ese muri Premier League uko bimeze? Muri Premier League niko bimeze. Reba Chelsea nka Chelsea mu bitaro bya gukuntu hano. Byaruzi. Reba kwa Liverpool. Uziko nta kipe panze dafite muntu umurwayo n'umwe mu BMF. Hanyuma Cameroon rero yatsindaga ikipe ya Cameroon yatsindaga ikipe ya Congo Brazza itego kimwe ku busa. Kuri uyu munsi rero ni gahunda murayibona, itsinda rya mbere Mozambique irakira Libya saa 12 mu gihe Algeria yakira Ethiopia. Iri Ethiopia niyo dukuyemo. Match ya kabiri aza kuba iryoshye. Match ya kabiri aza kuba ari sawa cyane. Algeria narayirebye itsinda igitego kimwe Libya cyane. Nabonye nta idakanganye kandi Ethiopia nayo narayirebye arimo yakina na Mozambique. Yakina umupira mwiza cyane. So ubwo rero reka tuve aho ngaho tubanze tujye twuve ubutumwa bwa tsinda pe. Urumva urabizi ko uyu munsi muri gahunda ya tsinda pe ariko hatangazwa undi mutsindira imodoka. Uyu munsi kabisa wa munsi udasanzwe, dore ndabona wageze sasa kugira ngo muze gutsindira imodoka sasa. Ubwo rero harabara amasaha make cyane kugira ngo umuntu afate Hyundai ya gatanu itangwe. Uyu munsi ubwo baramuhamagara binyuze kuri BTN TV, urumva Magic Sport TV, hakaza KC2, Kigali Channel 2, Magic FM ndetse na Rwanda Television cyangwa se RTV. Nimero ihamagara abanyamahirwe rero ni iherwa na 45 079 44 44 45. 0792 400 845. Hanyuma ku bindi bisobanuro hamagara 0788 12 401. Ako urumva
nubona nimererwa na 445 uyitabe yarabona amazi imitsi banyandikira bavuga na sometime na bishinana na bishinza no kuri stati ndi baravuga ati dore umunyamahirwe wa mbere rwose bigenze neza niki niki agasi ibintu byo kuko bibaho ngo ati bibi nibyo bintu bya mbere bikora ukora bigashoboka live binoroshye ireka dore biye bitanyirwa live cyane eh ntagari ibintu bakorerera ntagari ibintu byo kuvuga ngo ngo rero uzaze hano ngo uyu munsi ushobora injira nawe muri gahunda ya tsinda pe ukanda akanyeri gatanu gatatu cyane urwego ukurikiza amabwiriza bitewe naho ushaka gutomba ushaka doko ubusi ushaka kuba watsindamo ushaka ubushaka haramagana ka Jackson 1500 franga macyo cyane rwose kimwe ushaka gutsinda miliyoni nashyizeho 1500 cyane hanyuma rero haramagana 3 ni moto hakazamo za mudasobwa na za mudasobwa hakazamo ama radio hakaza televiziyo iriko na decoder yayo ni gisahani byose ni turuwa twibaza ibice turuwa kuri 200 ni igare smartphone nziza bya zigezweho rwose nziza cyane urukumva ndetse ni machine dodo ugashyiraho ni gembo cyane ni miliyoni ya minerivari ugashyiraho na miliyoni ya minerivari uko bikora nta kundi kana kanyari gatanu gatandatu cyane urwego ukurikiza amabwiriza uhitemo aho ushaka uhitemo aho ushaka eh amafaranga 200 cyangwa se 300 ubona nta kintu yamara ashobora guhesha miliyoni gihari witwa ashobora kuguhesha imodoka Jackson arwitwa blessing ashobora moto ashobora gaje kabisa arambwira ati se bibigenza bati ndamubwira uti bikora bikora ngahita maso kinsho tanga ati nabirangije ubwo ntegeje no kumenya ko bigomba kuzana hari umutaramu wanje nawe w'umutoto yambwira ati nanjye mbikine ndemerewe ndabara ndamugani nabantu bose eh we nabwo yazi ko yemerewe eh nabwo yazi ko yemerewe ndamugani wowe kanda kanyenyeri rwose gatanu gatatu cyane urwego ubwo nibwo none maze gupostinga mvuga nti na mudasobwa zinjiyemo ni mashine zidoda aravuga ati rero ngiye ndashaka moto ngaje kunyonga ajye gutwara yarashatsaga mu ba moto reka mu bikorere kuzi ngo ndikubeshya se ni umukobwa se ni umukobwa ashaka kujya gutwara oya ashaka no kwitsura kwitsindira akayikayishya akayishakira akazi nka wundi nka mutaranga eh nibyo kabisa niko bavuze icyo nzi cyo nuko hano umuntu wahisemo tsinda pe yahisemo neza iyo ni icya mbere umuntu wahisemo tsinda pe ngo Sam Brag nakinnye nakinnye moto urumva singibi urabona si urabona ukuntu yitwa se arwambwiye ati ibyo bintu mpamvu uri kuvuga rwose wowe urabizi ko njyewe yanjye yashize mbwira ati utangiye gucika intege urugamba ko iyo rukomeye rero rugiye kurangira arangaye ati ntabwo njyewe bizavamo ayo bari bizabanira ndabwira ati ntagaruko bimeze sibyo njye mwumvisha ibintu ndabwira ati nta kintu na kimwe kidashoboka sibyo wowe kara kanyenyeri gatanu gatandatu icyenda urwego ukomeze ukine ucikine nicyo kibi cya mbere gihari wowe niba watangiye gukina nibyo urekeraho gukina kuko wahembwe kuko ushobora kuvuga ngo urarambiwe ako si urambiwe gute ku mafaranga 200 rekeraho gukina tsinda pe kuko wahembwe niwo musa nicyo gisubizo cya mbere ariko uranemerewe batubwiye ko ngo niba watomboye imodoka wongeye wemerewe gukomeza ntabwo bagukuramo wapi niyo wanjye watsindira ebyiri ukayitsindira iyi wiki n'iyi wiki ikurikira baraziguha zose reba utomboye imodoka ejo ugatombora moto ubundi ugatombora na laptop cyangwa igare hanyuma rero hari abantu batsinze muri bya bihembo bitangwa buri munsi batsinze ku itariki 16 z'ukwa mbere ku munsi w'ejo hari uwitwa Kalisa Yubu yatsindiye miliyoni n'uwi Nyamirambo ni umu ajenti mu bintu byo kohereza amafaranga ndacyayisenga Francois wo mu miduha ni umukomisiyoneri yatsindiye televiziyo abatsindiye telefone rero ni Jean Baptiste Kanyeshyamba w'i Rubavu ni umuhinzi hakaza Bizimana Emmanuel ni wo mu Bugesera akora akazi wo gucuruza muri butike hakaza uwitwa Rutaburingoga Emmanuel w'i Karongi ni umuhinzi hakaza turi n'amahoro Jean Bosco w'ihuye ni umwagoronome yatsindiye nawe telefone nziza cyane ya Samusangi hari undi rero wabuze hari undi bahamagaye baramubura hanyuma batsindiye amagare telefone miliyoni yatsindiwe n'uwita Kalisa Yubu telefone abatsindiye amagare ni Hategekimana Joseph w'Inyamasheke ni umusekirite Twiringiyimana Theophile w'Irwamagana ni umuhinzi Ndagijimana Frodis w'Igikondo akora capati akaza Shimye Yuhoraho Jean Marie Vianney w'Igakenke nta kazi agira Mugabo Faustin w'Imuhanga ni umunyeshuri abana batsindiye amagare Mugabo Faustin yatsindiye iki igare siko Mugabo Faustin muzi urabeshye ni umunyeshuri na amagare atanu Mugabo Faustin si ubwo wabona watsindiye miliyoni yitwa Kalisa Ayubu ni w'Inyamirambo
Ayubu akora iki? Ayubu acuza amayinite. Atsindiye 1 million. Uri mutu kina ariko. Kubucuza amayinite ukabona. Ndacyayisenga Francois mu miduha. Katikati numukomisioneri tsindira televiziyo hari nziza cyane ko na decoderi bose ugomba byanze yuko numukomisioneri agomba kuba afite nakazu keza no gutashyira mu TV nta cyane ugitumanika mu gatelevizyo hari umukomeze mukine muri gahunda ya tsinda pe kabisa bari kugenda bongeramo n'ibindi nkiyongera mudasobwa amazana kuyongeramo mashine zidoda imashini ubwo n'ibindi bizabigenda biza abihangira imirimo bize kuba cyane usabwa no kugenda mu kigo kana kanyeri gatanu gatatu cyane urwego mugakurikiza amabwiriza kubahamagara ni guhamagara ku cyumweru buri munsi kuva ku isaha isa moya kumara kuri RTV kuri Magic Sport kuri Magic Sport TV KC2 Magic FM ndetse na BTN TV mugihe rero muri weekend abari kuva ku isaha isa 11 ngombwe ni muri weekend bakomeza guhamagara abantu bakareba ko byibuza ibihembo byabo bagomba kugenda babitsindira kubera ko ntago bari batanga ibihembo ntago bakeneye gutwara ibyo bihembo ari kuba ibihembo byaje kubera mwe kugira ngo rero nibyo bihembo kugira ngo wishimane nabandi ntabwo biri kuguhenda buriya niba ari ikintu cya mbere gihenda n'abantu bajya babivuga ibyishimo birahenda cyane ibyishimo birahenda noneho rero rero sasa kuba mvuze ngo ibyishimo birahenda noneho bakaba babiguhenduriye ibyishimo niba bihenda ukaba ushobora kuba ufite amafaranga 500 nta kintu wakora wafashe amafaranga 500 ukagenda ugakana akanyenyeri 5-6 ugenda urwego wageze ngo wavira mwaho ntabwo rero ushobora kuvira mwaho no munsi ariko ejo ntabwo bishoboka wewe byanze bikuza ubugomba gutsinda komeza utsinde tombora yawe muri ukine muri tombora ya tsinda pe nawe wabyegukana kandi nimba ushaka guhindura ubuzima bwawe turi kumwe na tsinda pe nimba ushaka guhindura ubuzima bwawe kandi akanyenyeri 5-6 urwego ubundi ubuzima bwawe buhindukira umuntu wese ari avuga ati turondo kwa kana ukuntu byagenze yajyaga ajya kuvoma amazi yabuze yabuze n'uyishyura ijana ibyo byose ushobora no gutsinda imodoka no kuzajya utanga ngayo ngo ukorera cyereka ni haza abandi nyuma yaho simpe n'ibyo ngibyo ntabwo ari umunyarwanda wenyine ufite forume ku isi ahubwo niwe munyarwanda urikumva niwe munyarwanda ufite gahunda yo ufite gahunda yo kuri yo gukina amatsinda yo gukina amatsinda mu kibarega 1900 azakina amatsinda ari mu munyarwanda hanyuma ariko tujye mu gihugu cya Maroc champion na Maroc rero irakomeza ku munsi wa 13 bayita Botola Pro 1 Botola Pro 1 Raja Casablanca irakina na MC Oujda saa moya na 15 hanyuma UTS yakira ikipe ya RS Berkane Berkane imeze nabi muri minsi yarashize umwanya wa 11 uziko Berkane yageraga muri kimwe cya kare muri CAF Champions League cyangwa CAF yaranagitwaye igifite ni igikombe uziko gifite iragifite none ubu ngubu ni ifite n'iki mwaka ushize RS Berkane Ese Berkane ni igifite yari ifite uno mutoza uno muzahirwa. Yagifite. None uri kumwanya wa 14. Mangwe rero 14. Ako mangwe rero duhagarare neza turi kubyuza byaza. Hari ikipe ya UTS irakira Berkane saa 3 n'igice mu gihe AS FAR Rabat ya mangwe ndira kina na Mas Fez hari rero mu gihugu cya Maroc. Hanyuma rero ngiyo Berkane yawe. Urayibona. Yiziganye imitego 12 Fusi Rabani ya kabiri na manota 25 nayo yiziganye imitego 10 ikipe ya Wydad Casablanca cyangwa se Wydad Athletic Club tonto ko nyane yiziganye imitego 7 UTS tonto 20 wayibonye Far Rabani mangwa ndarumubona hirya munsi ikirango cya BT uri gihe barimo munsi ikirango cya BT ntajya buramo hanyuma rero bakaza ikipe ya Raja Casablanca iri ku mwanya wa 5 na 20 mu gihe RS Berkane ari ya 11 n'amanota 18 tuve aho ngaho tujye mu gihugu cya Espagne kabisa muri champion ya Espagne hari habaye umukino umwe gusa ufunga umunsi wa 14 wa champion ikipe ya Cadiz yanganyaga na Elche igitego kimwe kuri kimwe igitego cya Cadiz cyatsinzwe na Brian Ocampo ku munota wa 7 kiza kwishyurwa n'uwitwa Ezequiel Ponce uyu Ponce no mu
akina ikipe y'igihugu y'ababirigi. Mbere n'amanota 41 mu kino 16. Real Madrid ni ya kabiri n'amanota 38, mu gihe cyo ikipe ya Real Sociedad iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 55. Ikipe ya Atletico Madrid ni ya kane n'28. Ikipe ya Villarreal Club de Football ifite amanota 28 mu kino 17. Real Betis ni ya gatandatu n'amanota 28 mu mikino 16. Ikipe ya Osasuna ni ya karindwi, mu gihe ikipe ya Atletico Club iri ku mwanya wa 8, mu gihe Rayo Vallecano iri ku mwanya wa 9. Urabona ko Atletico buri akaba yibere ubundi bayibere ari Real Sociedad. Ako nyine none kugira ngo giye kuri amwanya rasaga amanota 7. Ako nundi champions arangiye Sociedad yatanze umwanya, ni kuri abiba bimeze. Zaba yavuye mu nzira. Harya arya equipe yo mu Champions League na 3. Na 3. Hari n'igihe batwara nabitewe nk'iyo batwaye nka nka Europa League, wende ikipe batwaye Europa League. Wendera bayi ya kabiri ni irazahita sokana. Hanyuma rero reka tuve aho ngaho twinage muri NBA. Bakinaga habaye match ebyiri, hanyuma rero match ebyiri. Memphis Grizzlies itsinda Phoenix Suns 133-103. Ikipe ya Los Angeles Lakers 140-132. Ya Houston Rockets n'imikino irakinwa hano cyari cyo cya mbere cyari ikazi cyarangiye ifite 133-131, difference y'amanota 12. LeBron James yagiye mu kibuga amaze gutsinda mu bakinnyi bamaze gutsinda amanota menshi mu NBA 38 yarabigejeje. Hanyuma rero yafashaga kuko bitwa Abdul Jabbar. Hanyuma rero reka twumve ubutumwa bwa Rwanda Form ndetse na Matera Dodoma kabisa, hanyuma tugaruke turebe ubutumwa bubiri cyangwa butatu tunabasezera. Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro, Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera, tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba. Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza, uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye, zaba zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Chukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro. Yes, ngayo ngo ko rero Serge uko gahunda zifashe mu byanye na Matera Dodoma n'iki n'iki. Matera Dodoma nyine ushaka kuryama neza. Ushaka kuryama neza. Hajye bitatu bya kane by'ubuzima umuntu araryama. Ngo rero wikwica ubuzima bwawe uryama kuri matera zimeze. Ubundi amasaha munemere kuryama. Ubundi amasaha munemere kuryama n'amasaha 8. 8. Niyo fatizo. Ubwo waba amasaha 8 ku munsi. Cyane. Ubwo rero gukigonda zifashe niba ari ubutumwa bubiri cyangwa butatu wareba ku telefone zo tuzitwa cyane. Tuzatsinda pe ikuntu bimeze. Uyu ngo ati mwiriwe neza ni muganga ndabemera. Undi nawe ati nitwa Christophe ndi Nyagatare ndabakunda cyane, mutubwire amafama kuri ikipe ya Rayon Sports twakubwiye. Undi ati ni Rurangwa Ingoma nsuhuriza nungu nungu. Ndamwikirije mubwira uti wari warabuze kabisa. Ndaharaga. Hanyuma undi nawe ati muraho nitwa Liliane ndabakurikiye, nagira ngo mpa makuru yo mu ikipe ya Arsenal. Arsenal se ntiyatsinze ejo bundi. N'ubundi zatsinda muri weekend. Muri weekend n'ubundi zatsinda. Itsinda nde? Itsinda Manchester United. Anyavuga yose arambuye. Ikipe bayise inzovu. Ngo igiti ngo kizavune. Ubu ni inyoni yari yarikiye. So reka tubashimira rero dukurikiye hirya no hino mu Rwanda ndetse no ku isi hatandukanye. Witwa Eric Niyonkuru, uramwibuka? Wa mutaramu wo muri Finland.
mukanya nyoherereje aka video aga screenshot ari kuranye ni BTN mbere ko twinjira singuyu hari mu gihugu cya Finland uzika rwe kapiteni wa diaspora so wabinyeretse noneho kuwa gatanu batsinzwe banganyije n'ikipe ya ako bwo nuko nameze ari umusoro yanganyije n'umukino wayo na mbere muri kwakiraga na Vietife ngo ni Vietina na diaspora muri Vietina mabara muri Finland banganya bibiri bibiri ngo ni ikipe itozwa n'utwa mwizerwa ngo sanga utoziye mu kiciro cya kabiri hariye n'umutoza w'umunyarwanda utoza mu kiciro cya kabiri muri Finland ngo n'utoza utoza bayiri aje gatoza amavubi se noneho ngo bafite izindi imaje ngo ya shampiyona tubwira ngo igiye gukomeza igiye kugaruka ndabona ku itariki 27 z'ukwa mbere bazakina n'ikipe ya United Football bakukizaho match ya Iraq bakukizaho Maroc n'ikipe bita ngo ni Knight 1 ngo rero ako gasport akabasaza kuwe karyo kaba match muzamango rwana na Iraq kaba ari aka bavete ahubwo reka ejo tuzahamagara Eric atubwire twamuhamagara Eric ejo zoom yakunda yakunda ariko Eric atubwire ubundi bimeze bitu ko muri match mbona bamaze gukina urwanda match Iraq yabona Iraq no musha wampa nka link nanzare buryo wangiye abona Maroc niyo nca kureba kuko bamaze gukina match urwanda rumaze gukina match eshatu rwatsinzwe rwatsinze imwe runganye byirutsindwe indi ntanduva atari bibi ako ni sawa amanota ni kuri ku 9 nane ku 9 nane ku 9 batsinzwe na 1 ku busa batsindwa banganya na batsinzwe banganya na Vietnam banyagirwa na Rossi Rogos ubwo niyo ni Nigeria ubwo rero Eric ejo tuzamuhigira ko tuze kumubaza Eric tuzaza kumubaza ronda tuzamuhigira ejo tuzatubwira ubundi bimeze te nka capitaine ubwo rero bizu ko muri iki cyumweru dufite muzesembagara eh ubwo rero ka twasuzaga abantu ari hanze y'u Rwanda twibukirukira kuri Eric ubwo nabandi mwese badukurikira ka tubashimira tuzasubira ku munsi w'ejo ariko mu makuru ya saa 3 incamake zigomba kuba ziyapfundikira ubwo rero kamabwire ngo ciao ciao Tinda peni tivuga kabisa.